Kugeza ubu abakinnyi batandatu b'ikipe ya Rayon Sports bahamagawe muri ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, nta n'umwe biratangazwa ko yasezerewe. Ku ikubitiro umutoza utoza ikipe y'igihugu Amavubi Trostian Frank Spitra yasezereye abakinnyi bane batarimo umukinnyi n'umwe wa ikipe ya Rayon Sports, bose uko ari batandatu. Ni liste y'abakinnyi 36 bahamagawe muri ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, bane bamaze kuvamo, hasigaye 32. Ni inkuru dukoze mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 8 umwaka 2024, mu gihe dutegerejwe abandi bakinnyi bagomba gusezerwa kugira ngo tuze kureba ko harimo amazina y'abakinnyi ba Rayon Sports. Gusa nanone mfite abakinnyi bane imbere yanjye ngiye kuba nkubwira nyine bamaze kuba basezererwa mu mwiherero wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ku ikubitiro, babanziriza nyine abandi benshi bagomba gusezererwa, kuko byibuze umutoza agomba gusigarana hagati y'abakinnyi 24 ndetse na 26. Uribaza ngo abakinnyi basezerewe mu mwitozo wa ekipe y'igihugu Amavubi ni abahe? Ni Iradukunda Simeo, Kwitonda Ari, Ndikumana Fabio ndetse na Hirwa Jean Dodier. Birumvikana ko nta mukinnyi wa Rayon Sports wasezerewe muri ekipe y'igihugu Amavubi, gusa ariko amakuru ahari yuko abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sports mu Mavubi nabo bariho kugenda bakora ikinyuranyo gikomeye cyane, bariho barakora ibintu bidasanzwe mu myitozo, barangajwe imbere na kapiteni w'iyi ekipe Muhire Kieve. Kanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane neza cyane muri kanuru rw'amakuru ndetse n'ibiganiro tugutegura tukugezaho umunsi ku wundi. Aje gusubiramo neza amazina atandatu ya ekipe Rayon Sports ari muri ekipe y'igihugu Amavubi, mbere yuko twerekeza nanone kandi ku ngingo ziremereye cyane ziri kuganirwaho muri iyi ekipe, ubundi natwe tuze dusoza inkuru yacu. Gusa wowe ukeneye kubyaza internet umusaruro by'umwihariko urubuga rwa YouTube, twandikire kuri iyo nimero muriho murabona kuri za screen zanyu, cyangwa se uduhamagare tubaze byinshi bigiye bitandukanye. Ni nimero ya 0 7 20 78 5 8. Ufite YouTube channel ariko ntabwo imeze neza, iracyafite ibibazo, ibyo bibazo byose tugufasha kubikuramo. Ufite icyo bita copyright strike ariko amezi atatu yararangiye ntiyavaho, ibyo tugufasha kubikuraho mu kanya nk'ako guhumbya. Ufite amavideo yabaye copyright, tugufasha gukuramo izo copyright video zawe utazisibije zikaba monetize, cyangwa se ukaba wakwaplying icyo bita monetization. Kandi wari ufite video za copyright, kuba ufite video ziri copyright ntabwo bikuraho ko wakwaplying monetize. Turabigukorera ukaplying monetization kabisa, yaba ari nta yandi makosa wakoze ukaza kuba ubona monetize yawe 100%. N'ibindi bibazo byose ugira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ushaka kwamamaza, byose wabitubariza kuri iyo nimero. Dore abakinnyi batandatu ba ekipe ya Rayon Sports rero bahamagawe muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, ni Iraguha Haji, ni Muhire Kieve, ni Niyonzima Olivier Sef Kamba na Roho, ni Nsabimana Emabre ndetse na Ombolenga Fitina. Abo nibo bakinnyi batandatu ba Rayon Sports bahamagawe muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, abakinnyi bafite ishaka rikomeye cyane. Haba uyu Fitina we ntazasezererwa, uyu Muhire Kieve we ni ihame arakomeza, kuko dutegereje urutonde rw'abandi bakinnyi bagomba gusezererwa, ariko muri bane ba mbere muri abo bakinnyi nta mukinnyi wa Rayon Sports urimo. Fitina wakwizera ko azakomeza, Muhire Kieve ukizera ko azakomeza, Niyonzima Olivier Sef ukizera ko azakomeza, kuko umusore uhitwa Kim Zahab ntabwo yahamagawe, bivuga ko afite ibibazo by'imvune nimba atari uburwayi. Bugingo Hakim kuri gatatu sinzi, ariko nawe ashobora kwitwazwa, ashobora kujyanwa. Ubwo ni umukinnyi wa kane wa Rayon Sports udashobora gusigara, ariko we ndiho ndagira dute. Ariko batatu bibanze nkubwire nibo badakuka bazajyana na Rayon Sports, bazajyana na ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Abo nibo ntakuka kabisa,
n'uwitwa Nsabimana Mabure sinzi harafasha abandi imyitozo kimwe n'uyu Hakimu Bugingo nge ndabona bashobora kuza gusezererwa ndetse na Haji hakaza gukomeza batatu Muhire Keve Fitina Muringa ndetse na Niyonzi muri VSF gusa muri aba basore singe ugena bari buze gusezererwa hashobora kuvamo undi wa kanu ukomeza ariko byanze bikunze muri aba bakinnyi ba Rosport hagomba kuboneka musohoka cyangwa si bose bakagenda kuko nabonye bose mu myitozo y'ikipe y'Igihugu amafuri bose bari hejuru gusa mu basezerewe mu bakinnyi bane ba mbere bagiye hanze nta mukinnyi wa Rosport wigeze ugaragaramo ni ikipe y'Igihugu amafuri kwitegura umukino ifitanye na Libya umukino uzaba ku isaha saa 9 azaba ari ku munsi wo kuwa kabiri kabisa umukino wa Nigeria bazakira u Rwanda ruzakira ariko umukino bazakinamo na Libya uzaba ari ku isaha saa 12 uzaba ari ku munsi wo kuwa gatatu ukazabera kuri Tripoli Stadium nkuko rero babye umukino u Rwanda ruzakiramo Nigeria kuri Stade Amahoro uzaba ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 9 ku isaha saa 9 uzaba ari ku munsi wo kuwa kabiri kuri Stade Amahoro impamvu tukubwira amatariki tukakubwira umunsi tukakubwira nisaha tukakubwira na stade no kugira ngo umenye uko uzapanga gahunda yawe uzipo rugarame umenye uko uza gushyigikira abasore ba ekipe y'Igihugu amavubi azaba baturutse muri Libya ekipe y'Igihugu Rwanda amavubi iraza guhaguruka kuri wa gatandatu ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2024 berekeza hariya i Tripoli mu gihugu cya Libya rero nibaza guhaguruka turaza kuba twamaze kumenya official traveling squad cyangwa se urutonde rwa nyago rwagiye hariya mu gihugu cya Libya ariko turaza kugira tumenya andi mazina yasezerewe so ni gutyo bimeze abasore nk'abanshuti Inosa bambariye urugamba kabisa ni gutyo bimeze neza cyane tuje muri ekipe ya Rayon Sports rero iyi ekipe ifite ibibazo nyaboneka bareyo igihe ekipe iri mu bihe byiza reka tujye tubivuga n'igihe iri mu bihe bibi tubivuge muri iyi minsi mu bitari byiza wenda tubifitiye content mu kanya gatuya cyane nta masaha agiye kunyuramo tutabahaye ubwino ku bakinnyi batanu ba ekipe ya Rayon Sports batari gukora imyitozo cyangwa se ibintu bitameze neza kubera amadeni iyi ekipe babereyemo ndetse n'uwitwa Haruna Niyonzima wamaze kuvuga ko agiye gufata umwanzuro ukomeye cyane cyangwa se bisa nk'agiye gufata umwanzuro ukomeye cyane harimo no gutandukana n'iyi ekipe byose nkurarikire gukurikira inkuru yacuze igiye gukurikira iyi ngiyi kabisa kuko hari byinshi tuyo kwegeranya ariko nyuma y'isaha imwe cyangwa isaha n'igice tutangaje iyi nkuru n'indi nayo irabimaze kubageraho guhumva ko ni mu kanya kari imbere ushobora kuba twumva twamaze kuyishyiraho ukanaho gaho urako gafoto kari horogo ya cano yacu urahita ubona inkuru iyo nkuru nimba uriho urakurikira iyo nkuru itarakugiraho kanda subscribe yari nituyigezaho uhita ubona notification ukane ukamenyeso k'inzogera uhita ubona ubutumwa bugufi muri telefone yawe kwereka inkuru nshya twibuze kuba dushyizeho iribuze kubivuga ku bakinnyi batanu ba Rayon Sports ibintu bitameze neza ndetse tuze kuba turebera hamwe n'umwanzuro ukomeye cyane Haruna Niyonzima ashobora gufata nyuma yo kudahabwa ibyo bimwe na Rayon Sports akaza kubeshya inshuro zigera kuri 3 ngaraza kwishurwa n'akaza gufata umwanzuro ukomeye cyane Uwezu Jean Fidel perezida w'iyi ekipe ya Rayon Sports yavuze ko atazafata amafaranga yiga yazanye muri Rayon Sports kandi koko wamwumva
bamuzanye ntibamubwiye ngo uzafata amafaranga ushore muri Rayo, ndetse bajya kumushyira muri Rayo ntibamuhaye impamba, bamubwira bati ni impamba agende gufashe. Ubwo nawe aragerageza agashaka amafaranga mu baterankunga ndetse na no mu zindi no mu bindi bice bigiye bitandukanye ikipe ishobora kuba yakuramo amafaranga ikibeshaho ikitunga, kuko nta rwego n'uru na rumwe rwa leta ruyiha amafaranga. So ni gutyo bimeze muri Murera, imyitozo irakomeje ku bakinnyi bamwe, abandi ntibahari. Nyemerera tuze kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho muri iyi ekipe nk'uko nabibararikiye, ndetse n'andi makuru ya rutahizamu ari kuvugwa, kuko isoko ry'igura n'igurisha riraza gufungwa ku isaha 6 nijoro kuri uyu wa gatanu. Nibwo isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi riraza gufungwa, ariko ekipe yemerewe gusinyisha umukinnyi wa uri buze kuba wahawe release rita mbere yuko isoko ry'igura n'igurisha rifunga ry'abakinnyi. So ingutyo bimeze muri iyi ekipe ya Rayon Sports kabisa, nyuma tuze kugura n'amakuru buze kubagezwa mu kandi kanya kari imbere. Turabashimiye cyane.